abantuye mu mudugudu wa Nturo y'Inkoko. Ni hakiza munge variste umwe mu batuye mu mudugudu wa Nturo y'Inkoko, akagari ka Kirimbogo mu murenge wa Rurembo ho mu karere ka Nyabihu. Uyu kimwe n'abandi batuye muri Nturo y'Inkoko baganiriye n'ibitangazamakuru bya Flash, bavuga ko igihe mu gihugu hose hatorwaga komite nyobozi z'imidugudu, nabo batoye komite nyobozi y'umudugudu wabo, gusa bo batoye ubuyobozi bw'umurenge wa Rurembo burabanga, ahubwo busubiza aho bari basanzweho bari barabaswe n'itonesha n'ikene wabo mu buyobozi bwabo. Iyo tumaze gutora mudugudu, mudugudu twato batoye ntibamuduka. Karatubyira umudugudu batoye unabitera mbere kubera ari umudamu. Ahubwo umudugudu warusanzweho nabe mudugudu. Turabyanga rutwanga turabyanga. Turasaba hejuru ko baduhindura bakaduha umuyobozi dukwiriye bakabaduho tudashaka. Tumusabye rero baramutwima. Kugeza ku isaha nta mudugudu tugira. Ariko uko se niba yarabe mu baseseri batubwira ko umuntu watowe ari uwaruhari ari ugomba kuyobora. Abaza bati kubera ko twatoye umuyobozi ntimumuduhe mukadushira hundi tudashaka. None twewe azatuyobora gute kandi tute twamutoye bwo yatuyobora neza. Nyuma yuko hashyizweho abo bayobozi batari batowe n'abaturage, abaturage baje kubanga, maze abo bayobozi bari bashyizweho bakurwaho, ngo kugeza ubu muri Nturo y'Inkoko hakaba nta komite y'umudugudu bagira, ku buryo iyo bagize ikibazo biba bigoye kubona aho bakibariza, akaba ari naho bahera basaba ko bahabwa ubuyobozi bw'umudugudu. Ayo kugera sahezingira ngo nta nubwo wamenya ngo ikibazo urakibaza nde, twifuza yuko badushakira mudugudu namutekano, kuko abo twe twatwe nimba barabanze badushakira n'abandi. Cyangwa twe tukongera tukitorera utuyobora tukamenya ko hari. Hari igihe wagira ikibazo ukabura n'uwo waje kubaza kuko utabisobanukiwe. Kugeza ku isaha nta mudugudu twagira nta n'umutekano. Ubu ngubu bashobora kwiba. Bakwiba rero kubera nta mutekano dufite nta n'amarondo ugasanga ikibazo kirabaye. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Rurembo, Emmanuel umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge, tuvugana nawe ku murongo wa telefone, yatubwiye ko muri Nturo y'Inkoko hari ubuyobozi bw'umudugudu, ngo niba hari abatabushaka bagakwiye kwandikira ubuyobozi bagaragaza impamvu batabushaka. Tuvise nuko igihe cy'amatora cyabaye, abashinzwe amatora bagatoresha bagashyiraho komite kandi bahari na komite y'abantu batanu. Ntabwo rero ko ntabwo naba nzi ikibazo cyabo uko kimeze. Kandi nanone y'abantu iyo y'amatora hari abantu nibishime n'ubundi bandikira komisiyo y'amatora. Twebwe nta kindi rero dushyiraho n'ubundi. Ubwo bazandikira komisiyo y'amatora niba abo komisiyo y'amatora yaduhaye rero niba amakuru twahawe n'umwe mu bakozi b'umurenge wa Rurembo utifuje ko imyirondoro y'ijya ahagaragara, yatubwiye ko abayobozi bari basanzwe bayobora uyu mudugudu wa Nturo y'Inkoko ari nabo kugeza ubu bayobora umudugudu, gusa ngo bawuyobora mu bwihisho, ngo ku mpamvu z'uko abaturage bari bagaragaje ko batabishimiye, ngo bakaba bategereje ko abaturage bazacururuka kuko bari bagaragaje ko badashaka kuyoborwa nabo kubera imikorere mibi yagiye baranga. Muhoza Honoré, Flash TV mu murenge wa Rurembo ho mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda.